Yesu, mi napenda
Mano los que se buscando los que. Thank you.
bibiri hano nakomeza nashe semene amen amen giye kuvuga umwanya mutoya ariko turavuga twese kuti nata pastor nusha gusoza araza gusoza atiyoreka abantu araza gese harahantu yataye namwingirizo kuri ariko mwumvara nico nako mubwiye narwo mubwira ngo usubire kandi utangire hadi warugeze harahantu warugeze nagutegereye hara twaruki keze ngushe kukwa ko guhasoza ubuhitaho umwanya ubasano nushise jaba mushaka nota kugiriza se harabaza baba barakarago ngo hari umwanya waje wawe ukira umwanya wowe inya je sais en jardin nix nishobora kuba ngo urambwiriza atanemere no ariko yanemereye yo komeza kuko mu mutima waje harera imbatsi neza kuko ubutumwa twatuvuga nta kitwa iba gihagaze iruhande tankomye yego yaravuze neza arahantu yarageze numva agiye ngo kusasa sizantu yakoze noneho numva ibintu birageze niho mpashaka kugira ngo akomereze n'abavuge ndavuga umwanya muto ariko ndamusigira umwanya nawe aje gusoza samahose atukuzwe niyo muntu gaganyaga n'umushumba atazahe tugomba kumuheza umwanya akaba ari ubwo udusozereza urugamba aba bose turi abantu jewe n'uyu mugabo turabavuga butumwa uyu ni umupasiteri wacu n'umushumba semeni amen hari abantu bazabereza impinga agashaka kwigira uko atazagira uko twatugira niko tuzatugira iwacu amen semeni amen amen uko dukora kose niko tuzadukora hirya hirya hari abantu baza barenguka hirya agashaka ngo yifatire abantu kuko utazukora iwanyu ugashaka ngo ugukorere ahandi ntizokunda ntibizabikunda uzi ko hari abantu baza bashaka bakaranganya amaso ngo arebe kuko nta muntu ubi wabuhari yapfa kumukubita ijisho agatangira guhonga mu maso kandi abako nta muntu ubanyuraho abavuga batumwa benshi niko bameze kubera kuko ibyo bavuga ntibabyemera ibyo bavuga ntibaza babyemera ibyo bavuga barabihakana ntibemezanya n'umutima wabo kuko ibyo baza bavuga ari ukuri ariko iyo uvuga ukuri kw'imana umutima wawe ubyemeza bikorera mu mwanda y'abantu n'ibandi bakakwemera ni ngombwa kuko n'ahantu ugiye baza bavuga ngo ugiye aho batamuzi ngo azagira ngo azavuga uko ashaka semeni amen atukuzwe ariko mugamije gutera haleluya haleluya urabona neza ko mukira umuganisha ndamubwira ngo nari umugabo atizeye abwitabe ngo mara ibintu arazumva kuko nari mvuze ko ikintu kigishaka umugani uwo mugani wari uzi imbatu ndavuga ngo nari umugabo ntizihabwa intebe nari umugabo ejo bundi cyangwa se kera inganji cyangwa se no murubwa nari umugabo ari nari umugabo ntizihabwa intebe hari impamvu yari itumye avuga icyo kintu azakagihuva aragiye ngo bararambwira ngo si uwo mugani wo ukuye mwana ndavuga ngo kubera ko ukunda imana no kugira ufite nzagenda sobanukirwa ibintu byinshi utawabinigishije semeni amen ukora kuri antera ubwo usanga iyo nanezerewe iyo mpaye numva ikintu niza numva ko ivuje muzi ivuje ngorora taribye cyaro nawe urahama ababuje abandi bagutakaje I'm gonna
I'm gonna get out of here.
kandi bakiririmba ibihe byose uhora uri Imana. Ndagushimiye muri uyu mugoroba, muri aya masaha uyu munsi tugiye kuganira ijambo ryawe, duhagaze imbere yawe.